Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Mahiribobo. Uwo mwana w'umukobwa yarabengaga cyane. Umuhungu uje kumusaba wese, Mahiribobo akamubenga, akavuga ko azasabwa n'umugabo ucira amasaro. Nuko bukeye mu rugo rwabo haza impyisi, izije kwiba intama muri urwo rugo. Yumva abantu hafi aho ngaho bavuga ko Mahiribobo abenga abasore bose, ategereje kuzarongorwa n'uje acira amasaro, ngo kugira ngo izashobore kumurya, yigira inama yo kuzaza yigize umuntu, ikamurambagiza, ikamurongora, hanyuma ikazitonda, ikazamurya babana. Nuko impyisi imaze kunoza neza uwo mugambi, iragenda ijya mu bantu yishe, itoragura amasaro mu bantu yariye, irangije iyajundika mu kanwa, ijya kureshya Mahiribobo yigize umuntu. Nuko igeze kwa Mahiribobo irasuhuza, nuko barayikiriza. Mahiribobo asohoka aje kureba usuhuza, ahageze asanga ni umusore mwiza uhagaze aho ngaho. Impyisi nayo irangije iraramutsa, yirunama ihita icira amasaro. Nuko umukobwa abibonye ariyamira ati, uyu rero niwe musore nifuje kuva kera. Nuko impyisi iranezerwa cyane, irangije iramubwira iti, rero niba unyemeye ngiye kwitegura, nzagaruka nje gutebutsa. Nuko impyisi irataha, igeze imuhira ibwira zene wabo iti, nimuze mugende mukore isuku hariya mu rugo, mugende mujugunye biriya bihanga by'abantu twariye, imyambaro yabo yacikaguritse mugende mujugunye, umwanda wose w'amagufwa y'abantu bose mwariye mugende mujugunye, kugira ngo hatazagira umuntu ubibona, dore ngiye kurongora umwana wo mu bantu. Nuko igihe impyisi zitegura ubukwe, igihe cy'ubukwe kigiye kugera, impyisi irongera yibutsa zene wabo iti, nimugende musukure urugo rwose, kandi mushake n'imyambaro y'ubukwe, muhereye no ku yo mwagiye mucuza abantu mwariye. Umunsi w'ubukwe ugeze, impyisi ziraboneza, zijya kwakira umugeni, kandi ziza ziceza ziririmba, zivuga ziti, kaze muhire, kaze muhire, kaze muhire. Nuko umugeni ageze mu rugo rwabo, zitereka inzoga ziranywa. Mahiribobo yari yarazanye na murumuna we amuherekeje. Nuko batangira imisango y'ubukwe, irangiye Mahiribobo ararongorwa, abana n'impyisi. Babaho, impyisi ikajya ijya guhiga ibibatunga mu ishyamba, murumuna wa Mahiribobo akayigemurira. Mu nzira ikagenda itaburura abapfu ikarya. Murumuna wa Mahiribobo agasanga ibataburura, yataha akabibwira mukuru we, ariko we akabihakana. Nuko impyisi igera igihe ikeka ko muramu wayo yayibonye irya abantu, nibwo imubwiye iti, nujya kunzanira ibyo kurya, ujye uza uririmba kugira ngo nze ahagaragara umbone. Iyo mpyisi yatahaga ku mugoroba, yaricaraga igafata inanga yayo igacuranga ivuga iki, nzarya gikuru ndakira umuna, nzarya akabere gahundagaye, nzarya n'akandi gahunze amaguru, nzabukoca kandi nzabukoca. Mahiribobo na murumuna we bakajya babyumva, bakagira ubwoba, ariko ntibabyumve neza. Nuko hafi y'urugo rw'iyo mpyisi hari hatuye umukecuru. Murumuna wa Mahiribobo yajya kugemurira muramu we wagiye mu ishyamba guhiga, agaca ku rugo rw'uwo mukecuru. Nuko umukecuru aza kuza kumubwira ati, hariya muba ni mu mpyisi, zigeza nijoro zikihindura, amaherezo zizabariye. Ntiwumva ibyo avuga acuranga, avuga ngo zarya gikuru ndakira, burya se mugira ngo ni bandi bivuga bitari mwebwe. Nuko bugorobye impyisi zitahutse, nuko barazitegereza, bumva n'umunuko wazo, bareba n'umunwa wazo n'amenyo yazo, bamaze kubibona bigira inama yo kuzacika. Umunsi wo kugenda bajya gusezera kuri wa mukecuru. Umukecuru arababwira ati, ngiyi impigi izatuma mucika ntimugire icyo muba. Mbere yo kugenda muzayisige ku buriri, impyisi nizibahamagara izajye yitaba, zigire ngo muracyahari. Nuko bagiye kugenda basiga ya mpigi bayishinze ku buriri, barigendera. Impyisi zitashye ziza zishonje cyane, ntacyo zanonse. Ziza zivuga ziti, mwa bakobwa mwe muri he mwo kavuna umuheto?
Iminsi twabahaye irashize. Zahamagara impigi zikitaba, ziza zije kubarya, zigishaka umuntu witaba zikamubura. Bitinze impyisi ziza kubona ya mpigi izitaba, zirayimenya. Ziruka zikurikira inzira igana iwabo wa ba bakobwa, zisanga bamaze kwambuka uruzi. Bamaze kugera hakurya, barukubitamo umuzi w'umuhamuro, ni uruzi rwuzuye. Amaherezo za mpyisi zose ziza zibakurikiye, ntizazuyaza zirwiruhamo kandi zitazi no koga, ariko zigira bugufi. Zose zihita zirohamira muri urwo ruzi zishiriramo. Nuko Mahiribobo na murumuna we barokoka batyo kuribwa n'impyisi. Sinjye wahera, hahera umugani wa Mahiribobo.